umugabo uhindagura ibyo yemera bitewe n'aho ageze n'aho ahuye nabo ngo uwo si umugabo wayobora igihugu. Njya mbivuga mu nshuti zanjye nkababwira ngo umukristo uhindagura ibyo yemera bitewe n'aho ageze n'aho ahuye nabo ubu ngubu ari mu bantu bafite ibimenyetso byo kuzapfira mu nzira atageze kuri cya kintu cyasezeranijwe. Mu byo Imana yagusezeranije ukwiye guhora uhamya. Muraho, nitwa Sam Rukundo, nagiriwe ubuntu uyu munsi bwo kugabura ijambo ry'Imana. Mureke rero dufatanye dusenge. Uwiteka Imana igira neza, uri Imana idukunda, uri Imana itwitaho. Tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye imbabazi zawe, tugushimiye ko uhora utwitayeho, izina ryawe nirihimbazwe. Akanya keza rero twinjiyemo k'ijambo ryawe Mwami Imana, ndakwinginze kugira ngo umpindure igikoresho cy'umumaro, kugira ngo abe ari wowe uvuga uvugiye muri jyewe, hanyuma abantu bawe Mwami Imana iri jambo riduhindure, kandi nk'uko ijambo ryawe ritubwira ngo ubigishe agabane n'abigishwa, Mwami mu bugendera nanjye ntusige. Urakoze ko ugiye kubana natwe, urakoze ko ugiye gukora ibyo twese dusabye. Reka imbaraga z'umwuka wawe wera Mwami Imana zujukire kubana natwe, hanyuma byose nibirangira ujye unyibutsa yuko ndi igikoresho cy'imburamumaro kugira ngo icyubahiro kibi cyawe nawe mbone umugisha wawe. Mu izina rya Yesu Kristo nsenga nshima, amen. Turasoma iki gice cyo mu rwandiko rwa mbere Pawulo n'icy'Abakorinto, duhera ku murongo wawo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Abisirayeli batubereye akabarore ko kuturinda gukora ibibi. Mu rwandiko rwa mbere Pawulo n'icy'Abakorinto ibice 10, kadusome mu izina rya Yesu. Bene data, sinshaka ko mutamenya yuko basogokuruza bose bari munsi ya cya gicu, kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanije, bose bakabatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose, bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kunywa by'umwuka, kuko banywaga ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga, kandi icyo gitare cyari Kristo. Ariko abenshi muri bo Imana ntiyabashimye, nicyo cyatumye barimbukira mu butayu. Ariko ibyo byabereyeho kugira ngo bitubere akabarore, ngo tutifuze ibibi nk'uko bo babyifuje. Nuko rero ntitugasenga ibishushanyo nk'uko bamwe bo muri bo babisengaga, nk'uko byanditswe ngo abantu bicajwe no kurya no kunywa bahagurutswa no gukina, kandi ntimugasambane nk'uko bamwe muri bo basambanaga, bigatuma hapfa abantu inzovu ebyiri n'ibihumbi bitatu ku munsi umwe. Kandi ntimukagerageze umwami wacu nk'uko bamwe muri bo bamugerageje bakicwa n'inzoka. Ntimukivovote nk'uko bamwe bo muri bo bivovose bakicwa n'umurimbuzi. Ibyo byabereyeho kutubera akabarore, kandi byandikiwe kuduhugura twe abasohoreweho n'imperuka y'ibihe. Nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ikibagerageza izabacira kanzu kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Aya ni amagambo Pawulo yabwiraga iri torero ry'i Korinto, ashingira ku byabaye ku Bisirayeli. Buriya biba byiza kenshi iyo dukoresheje ibyatubayeho tukabasha gukuramo amasomo agiye kudufasha, ariko ntibihagije ko duguma dukoresha ibyatubayeho kuko ni byinshi bitaratubaho. Ahubwo rimwe na rimwe twigira ku batubanjirije kugira ngo amakosa baguyemo tutazayagwamo. Rero Pawulo muri ubwo bumenyi yagerageje kwigisha itorero ry'i Korinto. Bari bafite ibintu basa nk'aho bahuriyeho, turaza kubireba, basa nk'aho bahuriyeho n'iby'Abisirayeli. Abisirayeli Imana yarabahamagaye, yohereza Mose kubakura muri Egiputa. Bamaze kuyitakira, imaze kureba ububabare bwabo, ibakura muri Egiputa ishaka kubageza i Kanani. Pawulo hano abisubiramo inshuro nyinshi ukuntu ngo bose ibyakorewe kubapfiriye mu butayu byakorewe no kubageza i Kanani. Bose baciye mu nyanja, bose bariye manu, bose za mfura z'abanyegiputa bapfuye, bose bagiye bakorerwa ibikorwa bimwe n'iby'abandi. Ariko ngo bamwe bo muri bo Imana ntiyabishimiye, bituma batagera ku byasezeranijwe. Iki gihe rero natwe, n'ubwo Abisirayeli badahari, n'ubwo aba Banyakorinto badahari, natwe turahari.
Imana rero ihora yifuza kwigisha abantu. Kuba waratangira urugero ntibivuze ko ugomba kurusoza. Kuba ufite ibintu uhagurutse ugiye gukora ntibivuze yuko uzabikora koko. Hari ibyo usabwa hagati muri urwo rugendo. Mu minota mike rero nibyo tugiye kureba. Aba Banyakorinto bari abantu Pawulo yabwirije ngo avuga Kristo gusa. Mu rwandiko rwa mu gice cya mbere cyo mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto atangira n'abashimira ukuntu ngo bari bafite impano ari itorero ryuzuje impano ku murongo wa kabiri mu gice cya mbere murongo wa karindwi ngo ari itorero rifite impano. Nta kindi kintu Pawulo yavuze mu Bikorinto byari Kristo ngo hanyuma baheshwe ubwo buntu buzura impano bagira imbaraga batangira gukora neza. Ariko kubera yuko Satani buri gihe ahora yifuza yuko dutangira ariko ntidusoze neza agenda babibamo imbuto mbi. Niho batangiye bamwe bo muri bo batangira ubusambanyi, abandi bo muri bo batangira gusenga ibishushanyo, abandi bo muri bo bicamo ibice. Ibintu bisa neza ni byari byarabaye ku Bisirayeli. Muribuka Abisirayeli bageze hafi y'inyanja y'umunyu mu kibaya ngo bahuye n'abamowabu. Aha ngaha mu kubara ibice 25 baratubwira uko ubwo batangiye gutambira ibitambo Bali. Batangira kuva kuri ya mana yabakuye muri Egiputa batangira kwinjira gusabana na Bali Peori ngo hapfa 2024 by'abantu. Hahaguruka umugabo umwe nawe turaza kubireba mu mahamwe adufasha kugira ngo ducike bino bintu. Yica umwisirayeli wari uzanye mu Mowabu kazi mwema gusambana, icyago kirahagarara. Ariko abantu benshi bari baramaze gupfa bishwe no kutumvira Imana. Mose yabibwiye urubyiruko rw'Abisirayeli ababwira ngo mwitonde mutazamera nka basogokuruza banyu, mutazamera nka baso bimuye Imana ibyago bikabageraho. Ibi byago rero Pawulo yari afite ubwoba yuko bizagera no kuba babikorinda. Kuko bari batangiye urugendo rwo gutangira kuvanga bazana ibigirwamana mu rusengero cyane ko nabo bari babifite mbere yuko babwirizwa ubu butumwa. Hanyuma rero atangira kubagira inama. Ni iki gihe natwe rero turimo? Nubwo twakiriye Kristo, nubwo dufite ibyasezeranywe, yaba bizasohora muri ubu buzima tukirimo cyangwa se mu buzaza bw'iteka, tugomba kugira imyitwarire tugira. Ntitugomba gushyira akaguru ku kandi ngo twumve ngo ibintu byose byararangiye. Iyo utangiye kugira imitekerereze yo kuvanga ibintu byose byararangiye, nakwibera uko nshaka, nakora icyo nshaka, icyo nzi cyo nuko yasezeranije izabisohora. Nibyo koko Imana niyo kwizerwa, ibyo yasezeranye izabisohora. Ariko buri gihe ihora itubwira ngo muri ibi nagusezeranije itware gutya na gutya. Igihe ihamagara Yosuwa yamubwiye ko izabana nawe, ariko mbere yuko imuhereza ari amasezerano yamubwiye kwitondera amategeko ya Mose, yamubwiye guhora akora meditation ku ijambo ry'Imana. Ayo yari amabwiriza azamufasha kugira ngo azabashishwe aho azajya hose, azabashishwe gutsinda urugamba rwose azarwana. Iramubwira ngo uri kumwe nawe, ariko hejuru hari habanje amabwiriza agomba kugenderwaho. Natwe rero nk'abakristo turi mu isi ihindagurika, turi mu isi izana ibintu bishya buri gitondo, turi mu isi ishaka yuko natwe duhindagurika. Ni gute dukwiye kwitwara muri iki gihe? Icya mbere kidutera iki kintu cyo kuva ku ntego yaduhagurukije ni ukwibagirwa. Satani cyamukuye mu ijuru yibagiwe yuko ari ikiremwa, ashaka kwigiranya n'umuremyi. Uko kwibagirwa kwerirahora gutera muri buri buntu wese utangira urwo rugendo rumuganisha mu ijuru, akagerageza kumwibagiza aho yabaye, akagerageza kumwibagiza agahinda yagiraga ubwo Yesu atari yaza mu buzima bwe, akagerageza kumwibagiza iby'Imana yagiye imukorera, ibitangaza bikomeye yagiye imukorera. Abisirayeli bajya kwivanga n'abamowabukazi bagatangira ubusambanyi, bagatangira gutambira Bali ibitambo, nubwo cyari kigirwamana bari bafite Imana rurema. Ariko bibagirwa ibitangaza n'ibimenyetso yakoresheje Mose ikabambutsa inyanja. Iriya nyanja yari ndende cyane, ariko Imana icamo inzira kugira ngo ibashe kubageza mu byasezeranijwe. Ibyo byose barabyibagirwa. Barangije uwitwaga Balamu agira inama Balaki, aramubwira ati bari abantu rero ni ubwoko bufite Imana rurema, ntimwabashobora. Dore icyo muzabashoboza ni iki? Mutangire mujye mubatumira mu birori byanyu, mutangire mujye mubareka baze kureba ibyo mukora. Mwe kubabwira ngo muze mukore nk'ibyo dukora, ahubwo mwe mutangire kubareshya. Uwo ni umutego wa Satani buri gihe, turaza kubireba mu hantu. Ni umutego wa Satani buri gihe akunda gukoresha, kuko azi neza yuko hari ibyo uhunga ntabwo azaza kubwira ngo bisubiremo. Hari amatekinika agenda akoresha. Iya mbere rero akoresha ni ukukwibagiza aho wavuye. Yesu ashimwe cyane. Iyo atangiye kukwibagiza aho wavuye, uba uri mu rugendo rutangiye rugana kugupfira muri urwo rugendo.
ntabwo uzagira hahandi uhora wibagirwa. Mose yabwiraga Abisirayeli ati muramenye mwirinde mutazibagirwa Imana yabakuye, muramenye mwirinde mutazibagirwa ibyo mwiboneye n'amaso yanyu. Bene data, uramenye wirinde utibagirwa ka gahinda wagiraga, bwa bwihebe wagiraga, wa mutima uhagaze wagiraga, kwa guhora ucirwa urubanza wagiraga utarakira Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwawe. Aba bantu b'i Korinto barangariye ku mpano, bicamo ibice. Bamwe baribagirwa yuko mbere yuko baza muri Kristo batari bafite ibyiringiro. Bibiliya iratubwira ngo twari mu isi tudafite Imana rurema, ariko ku bwa Kristo twabonye natwe umurengezi, twabonye ubusabane bwuzuye n'Imana Data. Icyo rero iyo utangiye kukibagirwa, utangira kwiberaho nk'ubuzima busanzwe, utangira kwiberaho gushaka, utangira kwiberaho uririmba iyo ndirimbo ikubwira ngo yasezeranye niyo kwizerwa izasohoza, nyamara ukora ibitandukanye n'ibyo ushaka. Iki kintu rero cyo kwibagirwa cyafasha aba bantu b'i Korinto, nibwo batangiye kwicamo ibice. Pawulo murabizi ukuntu yagiye abacyaha, ahubwo ati mwe kwicamo ibice. Bamwe ngo baba ba Kefa Petero, abandi baba ba Apolo, abandi baba aba Pawulo. Arababwira ati ibyo bintu ni ibiki? Twese ntituri aba Kristo? Pawulo ninde? Apolo ninde? Kefa ninde? Twese turi aba Kristo. Agenda Satani agerageza kubigisha utwo tuntu. Bamwe bazana ibigirwamana bakaza bagasenga, ariko basohoka bagasubira muri bwa buzima bahozemo. Abisirayeli rimwe bigeze kwifuza ibiryo byo muri Egiputa, bifuza gusubirayo. Buri gihe Satani ahora guteza icyo kintu kugira ngo ubashe kwibagirwa. Iyo umuntu yibagiwe, aba atangiye urugendo rumuganisha ku gupfa. Reka tubyagure kino kintu. Iyo wibagiwe Imana yagukuye mu bushomeri ukajya mu kazi, ni itangira ryo kwica ku kazi urimo. Iyo wibagiwe aho Imana yagukuye ukagira ubuzima, rimwe na rimwe utangira kumva ntukwiye kwishima, ntukwiye. Nyamara muri cya gihe cy'uburibwe wifuzaga yuko Imana yagukiza, unahiga imihigo myinshi. Ariko kenshi iyo tumaze kwakira bya bindi y'Imana dutabaye, tugira uyu mwuka wa Satani tukibagirwa. Ndakwifuriza kugira ngo wibuke ahantu Imana yagukuye. Ndakwifuriza kugira ngo wibuke amasezerano wagiranye n'Imana umunsi gukura mu byaha. Ndakwifuriza kugira ngo iyi minsi wongere wibuke urugendo wagendanye n'Imana, ibyaha yagukijije, imbabazi yakugiriye, ubuntu bwagiye bugaragara mu ntege nke zawe, hahandi wihebaga. Pawulo we akunda kubivuga ko ahantu yageze aho yiheba akumva agiye no gupfa, ngo ariko ubuntu bw'Imana bukamukurayo. Wibuke ruriya rugendo rwose, bikurinde kutifatanya n'ibyiza, bikurinde kudapfa utaragera ku cy'Imana yaguteguriye. Icya kabiri Satani aduteza muri uru rugendo, aduha kwishushanya, ukaba umuntu uzi neza kutandukanye n'ibyo uvuga. Ubundi kwishushanya ni uburyo bwa Satani. Satani rimwe na rimwe agira ukuntu, rimwe na rimwe tubikora tutabizi, ubundi tukabikora tubizi. Ndibuka igihe kimwe muri secondaire nari ntarakizwa, hanyuma nka ngezeyo byari mu wa kane, mpinduye ikigo ngiye mu wa kane, banturira kuba umuyobozi w'abanyeshuri. Hari abanyeshuri nari nyoboye. Hanyuma muri ibyo ngibyo bikantera kugira ukuntu nitwara mu gihe cya uniform, nkaba ndazambaye, mu gihe cyo kuba mu ishuri nkaba ndabyambaye, ariko ntibimbuze kujya hanze gushaka inzoga, ntibimbuze gupfumura. Hanyuma rimwe na rimwe ndibuka nko guhera mu wa kane, mu wa gatanu, mu wa gatandatu secondaire, nahawe amaseritifika y'imyitwarire myiza. Mu buryo njyewe ntabwo numvaga ndimo kwishushanya, sinabikoraga mvuga ngo reka nerekane, kuko sinari nkijijwe, numvaga ibyaha ari ubuzima busanzwe. Hanyuma nkatangazwa n'ukuntu ahubwo mu mpera z'umwaka bahembaga umuhungu n'umukobwa umwe, ugasanga bahembye ngo mfite seritifikasiyo y'imyaka itatu, ngo nitwaraga neza. Rero hari igihe rimwe na rimwe iyo Satani aguteza iki kintu cyo kugira ngo kwicire muri uru rugendo, akwambika ubwo bwenge, akwigisha kubasha kubaho ubuzima navuga ngo butari ukuri, ukagira uko ugaragara bitandukanye n'uburiwe. Ibyo rero bimwe na rimwe iyo wamaze kumenya Kristo, ubuzi neza ikibi n'icyiza, ubuzi neza yuko ibyo urimo ukora bihabanye n'uburiwe. Ariko Satani akakwambika uyu mwenda ukagerageza kwishushanya. Iyo umuntu yatangiye nanone amaze kwibagirwa, agatangira urugendo rwo kwishushanya, yongera kwakira izindi mbaraga zigiye kumwica vuba.
kwishushanya ni ikintu kimwe mu byo Imana yanga n'uburyarya Imana yanga kuko kuvugisha akanwa ibyo wemera nyamara umutima utegerana n'Imana ni ikintu kimwe mu byo Imana yanga icya gatatu twihuse umuntu iyo ari muri urugendo rwo gupfira muri ubu butayu cyangwa se gupfira mu rugendo rukuganisha ku Imana guteguriye ukazapfuta kigezeho uka urupfu mu rwumve mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri utakaza ubusabane n'Imana Yesu ashimwe cyane iyo utakaje ubusabane n'Imana yawe bya gihe wagiraga byo gusoma ijambo ry'Imana bikabura cyagiye wagiraga cyo kugira ngo usenge kikabura njye ntangarira bari abantu bo mu bice bya Aziya buriya nubwo bagira ibigirwamana usanga ibigirwamana byabo n'utuntu two babumbye ari utuntu tumeze nk'ibiti babaje ariko akijyana muri restora akakijyana mu modoka ye usanga mu modoka yabo babifite bakakijyana aho baba kugira ngo gusa amaso yabo abihozeho bawumve batekereza yuko bari kumwe n'Imana rero kubera twe ko tudafite Imana igaragara dufite Imana dusabana nayo mu mwuka rimwe na rimwe tuyigenera ibihe by'ubusabane ukumva wasabana nayo mu gihe cyo gusenga wenda utashye uvuye mu mirimo yawe ugasanga wasabana nayo uri mu rusengero uretse kuba noneho bitagikunda ugasanga wasabana nayo ahandi hantu ariko mu bundi buzima bwawe uyu munsi ubusabane bwawe n'Imana bugataka iki rero nacyo iyo gitangiye kuva muri wowe satana atangira kukwinjizamo ibindi bintu buri areka mbabwire ikintu kishe bari abisirayeli suko bari abantu babi oya bari bafite Imana pe kandi bayizi bazi n'ibitangaza n'imyitozo yabakoreye ariko mu nama baramu yagiriye Baraki nabari yabamwabo babagushije muri birabyaha by'ubusambanyi hagaragayemo ikintu kimwe kibi kikingi cyo kutakaza ubusabane n'Imana ngo batangira kubatumira mu birori byabo buriya ikintu usabana nacyo kenshi kigira ingaruka mu mikorere n'imibereho yawe ntushobora gusabana n'amafilime y'urukoza soni cyane nk'urubyiruko ngo reke kuzagira igihe kimwe ugwe muri icyo cyaha ntushobora gusabana n'abantu bahora bicana ubwo ndavuga ku byo tureba kuko turi umusaruro w'ibyo tureba n'ibyo twumva ntabwo ushobora gutandukana cyane n'ibyo uhereza umwanya wawe ureba unumva rero iyo watakaje ubusabane n'Imana satani ntashobora kureka ngo reke kubaho udasabana agira ibindi bintu agusabanisha nabyo rero ababisirayeli barabatumiraga ntibazaga ngo batambe ibitambo ya barazaga bakareba uko babitamba uko iminsi yagiye ihita uko iminsi yagiye ihita niko bagiye bikanga batangiye gukora ibyo barebishaga amaso yabo iyo utakaje ubusabane bwawe n'Imana winjira muri iki gihe cy'uko satani aguhereza ibyo usabana nabyo ibyo byo usabana nabyo mu gihe gito cyangwa kirekire bizakugira uwuriwe reka rero muri iyi minsi natwe twongere turebe ibintu turimo dusabana nabyo umwanya wawe urimo urawuhereza iki amaso yawe urimo urayereka iki amatwi yawe uyumvisha ibiki ibyo ngibyo urimo uyumvisha ibyo ngibyo urimo uyereka muri ibi bihe witegure ko ari wo musaruro uzakuramo bizakugira uwuriwe bizahindura amagambo n'imitekerereze yawe kuko tumeze nka computer computer ni wayibaza ikintu utayinjijemo ikintu rero kikwinjiramo nicyo kikugira wowe amakuru tuzagusanga nuvuga nibyo watinze ureba nibyo watinze wumva ibitabo usoma bikwiye guhinduka ibyo urebesha amaso amafilimu ureba aguhiye guhinduka indirimbo wumva mu matwi zikwiye guhinduka niba wifuza kutagwa muri uru rugendo rukuganisha ku Imana yaguteguriye rero nubwo harimo iyi mitego Imana yagiye dutegurira kanzu nk'uko Pawulo yabitubwiye ngo ibigeragezo bitubaho byose ni rusange burya nta kintu kikugeraho kitageze ku bandi burya nta bigeragezo bikugeraho abandi batatsinze njye ntangarira Bibiliya ikigeragezo cyose umuntu azakubwira cyamukubise hasi uzasanga urugero rwiza muri Bibiliya rw'ababashije kubitsinda hano rero nk'uko Pawulo yatubwiye ngo ibigeragezo byose uko bizabageraho Imana izabacira kanzu hari ibintu bimwe bishobora kudufasha tugatsinda tukazarinda dusingira ibyo Imana yaduteguriye tukazarinda dusingira ibyo Kristo adufitiye tukazarinda amasezerano yacu yaba yo muri ubu buzima turimo cyangwa se ubugingo buhoraho asohoye icyambere dukwiye kwanga ibitari byo kwemerwa Bibiliya igenda tugaragariza kenshi ukuntu hagiye hagaragara abagabo banze ibitari byo kwemerwa iyi si nababwiye ngo turi mu isi ihora ihindagurika turi mu isi ihora izana ibintu bishya turi mu isi izana ibintu bitubwira ngo bigezweho ariko nta muntu n'umwe uzagufata umwanzuro kuruta wowe ni wowe kwanga ibitari byo kwemerwa duhereye mu itangiriro tuzabonamo abagabo benshi bagiye banga ibitari byo kwemerwa nubwo
Mose yararyohewe no kwitwa n'umwana w'umwami. Yanze icyo kintu aravuga ngo ariko ahantu sinkwiye kwatinda. Muri cyo cya 11 cy'Abaheburayo ubwo batubwira intwari zo kwizera ibyitegerezo byiza by'abizera, bari bafite iki kintu bahuriyeho, bangaga ibitari byo kwemerwa. Yosefu ageze kwa Potifari, umugore amuhaye amahirwe yo kuryamana nawe, aravuga ngo iki si cyo kwemerwa, mfite iki icyo nshaka kugeraho. Bene data, muri ibi bihe turimo tugomba kwanga ibitari byo kwemerwa. Hari imyambarire dukwiye kwanga itari yo kwemerwa nk'abakristo. Hari imivugire tugomba kwanga itari yo kwemerwa nk'abakristo. Hari igihe dutanga, hari ibirori tugomba kwanga kujyamo nk'abakristo. Kuko uzi neza yuko ufite urugendo watangiye. Abo bantu muri kumwe rimwe na rimwe, cyangwa se ibyo bintu uhaye umwanya rimwe na rimwe, nibije kukurangaza kugira ngo utagera ku kimana ngufatiye. Ukwiye kwemera kwanga ibitari byo kwemerwa. Debora arareba aravuga ati, ariko nubwo ndi umugore kandi urugamba rukwiye kurwana n'abagabo, ibi bintu sinkwiye kubyemera. Arahaguruka ajya ku rugamba. Yonatani areba ise n'abandi basirikare bakuru bari aho barekeye umwanzi ari imbere yabo, aravuga ati, ariko Imana ubwo ishobora gukirisha abantu benshi, niko yanakirisha n'umuntu. Uko kwizera kumusunikira kwanga ibitari byo kwemerwa. Hari ububata Satani ashyiramo abantu bw'ibyaha, ariko ntukwiye kubyemera ngo uve mu kintu cyarananiye, ngo ingeso yarananiye. Ibyo ni ibitakwiye kwemerwa, ugomba kurwana. Igihe Dawidi yabonaga izina ry'Uwiteka ritukwa na Goliyati, yaravuze ati, iki kintu sinkwiye kucyemera. Arahaguruka aragenda arwana na Goliyati. Ikintu nasobanukiwe, iyo umuntu agize iri shyaka akanga ibitari byo kwemerwa, Imana imusukamo imbaraga zimushoboresha gukora ibiruta imbaraga z'umuntu usanzwe yakabaye akora. Dawidi umuntu utarigeze atozwa, Dawidi umuntu utarigeze ajya ku rugamba, agiye guhangana na Goliyati, ariko aramunesha kuko muri we harimo ishyaka ry'uko akwiye kwanga ibitari byo kwemerwa. Muri iyi si ifite iterambere ryihuse, hari imyambarire, hari liberite iri ku rwego rwo hejuru, ariko dukwiye kwanga ibitari byo kwemerwa nk'abakristo. Ntukwiye kwemera yuko mu kazi izina rya Kristo ritukwa. Ntukwiye kwemerwa ko mu nshuti zawe izina rya Kristo ritukwa ku bwawe. Ntukwiye kwemerwa ko izo ngeso z'umuryango za karande n'ibindi bikubaho, ubyemera bikakubata. Ibyo ni ibintu bidakwiye kwemerwa muri wowe. Rero Kristo yiteguye kuguhereza imbaraga nuramukugize umutima wanga ibitari byo kwemerwa. Icya kabiri kizadufasha mu gutsinda uru rupfu no guhamya ibyo wemera. Buriya umuntu wese uzamumenyera ku byo yemera, umuntu agira ibintu yemera, ariko guhamya kwacu kuratandukana. Njya ntangarira Mandela yigeze kubwira Abanyafurika y'Epfo, arababwire ngo umugabo uhindagura ibyo yemera bitewe n'aho ageze nawe ahuye nawe, ngo uwo si umugabo wayobora igihugu. Njya mbivuga mu nshuti zanjye, nkababwira ngo umukristo uhindagura ibyo yemera bitewe n'aho ageze n'aho ahuye nawo, ubu ngubu ari mu bantu bafite ibimenyetso byo kuzapfira mu nzira atageze kuri cya kintu cyasezeranijwe. Mu byo Imana yagusezeranije ukwiye guhora uhamya, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo abizera Yesu Kristo bose bahawe guhamya kw'Imana. Uguhamya dufite ko Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, uku guhamya dufite yuko yadukuye mu byaha, uku guhamya dufite yuko hari ubugingo buhoraho, dukwiye kubihamiriza n'abatarabimenya. Dukwiye kubitwara bikaba mu buzima bwacu. Imirimo dukora, ubuzima bwacu bukaba ubutumwa bugaragaza ibindi ibyo twemera. Kuko ntiwambwira ngo wemera icyo kintu hanyuma ngo ugumwe amaso yawe atumbiriye ku tuntu dutoya tw'igihe gitoya. Birakwiriye kuhamya Kristo mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye, nk'uko Pawulo abwiraga Timoteyo. Uku guhamya kwacu rero nta bindi bintu bisaba ko ubuzi Bibiliya cyane, bisaba ko uba warize teoloji. Birahagije kubwira ahantu ububwira abantu aho Kristo yagukuye, ukababwira ibyo wemera, ukababwira ko utumbiriye ubugingo buhoraho. Tangira uhamya ibyo wemera muri ibi bihe. Nutangira guhamya ibyo wemera ku mbuga nkoranyambaga, nutangira guhamya ibyo wemera mu nshuti zawe, nutangira guhamya ibyo wemera ukabihamisha n'ibikorwa n'imyitwarire n'imico yawe ya buri munsi, icyo gihe uzaba uri umwe muri bano bantu bagiye gutsinda runo rugamba rwo gupfira mu butayu, rwo gupfira muri uru rugendo rutuganisha ku byasezeranijwe. Yesu yaravuze ngo muzaba abagabo bo kumpamya Umwuka Wera naza. Umwuka Wera naramuka tumanukiye, tuzaba abagabo bo guhamya Kristo, tuzaba abagabo bo kumuhamya mu rugo, tuba abagabo bo kumuhamya dusohotse mu rugo,
tuba abagabo bo kumuhamya mu bo tuganira, tuba abagabo bo kumuhamya turi mu mirimo, tuba abagabo bo kumuhamya aho turi hose. Tuzahabwa imbaraga zo kumuhamya, tuzahabwa imbaraga zo kumuvuga. Icyashoboje bano bantu bose mu cyerekezo cya 11 bahoraga bahamya ibyo bemera. Umunsi warekeye guhamya ibyo wemera, Satani atangira kukwinjizamo ibindi bintu utangira kwemera. Kuko buriya nta muntu utagira ibintu ahamya. Iyo wambaye, iyo uvuga, iyo ugenda, ufite ibintu ugenda ugaragaza abandi bantu babona ko uhamye. Tangira uhamye Kristo. Tangira mu gitondo ubyutse ugiye gusohoka mu nzu, umubwire ngo ndashaka kumpereza ubwenge. Ibyo nambara, ibyo mvuga, uko ngenda, aho ndi buce, bube ibyo kuguhamya. Uhorane uwo mutima uhora ukubwira ngo nkwiriye guhamya Kristo ibihe byose. Icya gatatu, tugomba kurekera gutekereza ibya hano by'igihe gitoya. Ubu ngubu hari amatelefone dufite, ni urugero. Hari amatelefone dufite waguze wenda mu myaka yashize, ariko uyu munsi ushobora gushaka batiri yayo ukayibura. Nanjye ndayifite. Ushaka batiri ya telefone ukayibura, kandi mu gihe cyayo yari nziza. Ariko kubera ko ibintu rimwe na rimwe isi twereka nk'aho ari iby'agaciro, ntabwo biramba. Ibintu Satani aturangarizamo uzikanga hashize igihe gitoya bitakiriho. Aba bantu rero bahora batekereza ku by'iteka ryose, bahora batekereza ko batumbiriye kuzabona ibyasezeranijwe, bahora batekereza ko bakwiriye kuzakurwa mu ntoki n'Umwami Yesu. Ndashaka ko dusoreza kuri iki cyanditswe. Pawulo yatanze inama nziza muri iki gice cya 9, n'ubundi kuri iki twasomye igice cya 10, ariko kuri igice cya 9 abwira abantu, abagira inama, akoresha urugero rw'abantu biruka. Arababwira ngo ku gice cya 9, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 9 umurongo wa 24, arababwira ngo ntimuzi yuko mu birori abasiganwa biruka bose ariko ugororerwa akaba umwe? Namwe aba ariko mwiruka kugira ngo mugororerwe. Umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika, naho twebwe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Temporary crowns nizo kenshi zidutwara, amakamba y'igihe gitoya. Nkunda kubiganira n'urubyiruko. Uyu munsi ushobora gutangarirwa kuri umusore ufite imbaraga, nyine ufite ukuntu usa, ufite ibintu isi gukomera amashyi, ariko ibyo bintu burya kenshi ntibiramba. Nyakwigendera minisitiri w'Abongereza yigeze kuvuga ijambo itora church hiyo, amaze kurwanya Hitleri, amaze gukomera, abanyamakuru baramubaza ngo ariko niki kigutera guhora uciye bugufi, niki gituma utishimira ibisingizo by'abantu? Ahubwo ati rero aba bantu burya nubwo ubona ukomera amashyi uyu munsi, ejo nibo baza bakakubamba. Burya fame cyangwa se kumenyekana, gusingizwa n'abantu rimwe na rimwe ni ibintu by'ibihembo by'igihe gitoya. Gutsinda nk'uko Pawulo atubwira ati barasiganwa ariko bo birinda muri byose bashaka kugira ngo basingire ibihembo by'igihe gitoya. Rero twebwe kuko dusingira iby'igihe kirekire, ikamba ryacu ritangirika, dukwiye kurushaho kwirinda muri byose dutumbiriye bwa bugingo buhoraho. Iyo umuntu afite ibi bitekerezo byo kuvuga ngo ibikorwa byose nkora igihe cyanjye ntakaza, nkwiye kugitakaza mu bintu bizampesha ubugingo buhoraho, arindwa urupfu. Ariko iyo utumbiriye bya bintu by'igihe gitoya, kumenyekana, gushimwa, gukomerwa amashyi, kugwiza umutungo, nubwo ibyo byose nabyo ari byiza, ukwiye kubirenza amaso ukavuga ngo mfite aho ngana, mfite ikamba ry'ubugingo buhoraho, nateguriwe na Kristo. Ibitekerezo bya bigahora biri kuri icyo kintu. Mu busuti ugirana ukareba ngo ariko ubu busuti n'aba bantu hari inyungu ndimo mfitemo yazamfasha muri urugendo rwo kugira mu bugingo buhoraho, utekereze kuri icyo kintu. Ndasoza mbahereza iri banga rindi Pawulo atubwira kuri uyu murongo wa 27 w'igice cya 9 mu rwandiko twasomye rw'Abakorinto, ngo ababaza umubiri we akawukoresha iby'uburetwa ngo kugira ngo ubwaza bamaze kubwiriza abantu batazisanga adakwiriye. Numara gushyira mu bikorwa bino bintu bitatu, ukamenya neza yuko ugomba guhamya, ukagira ibi bitekerezo by'iteka, ukabwira abantu Kristo, ugakora ugahora wirinda muri byose, uramenye wirinde utazisanga udakwiriye. Hano muri iki gice cya 10 yatubwiye ngo uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Ku gice cya 9 yari yabwira itorero ry'i Korinto, arababwira ngo njyeweho Pawulo intumwa
wababyaje ubutumwa bwiza nkoresha umubiri wanjye iby'uburetwa ngo kugira ngo ubwo nzamaze kubwiriza abandi njyewe ntazasanga uwo mugayo utangire utekereze kuri icyo kintu igihe Yesu Kristo azaza agashyira ibyari mu mwijima byose hanze agashyira ibyo twavugaga ku matelefone ibyo twavugaga turi mu byumba ibyo twavugaga turi ahantu hose bikajya kumugaragara wirinde utazasanga udakwiriye kuko buri ushobora kuvuga ubutumwa nibuka ukuntu Yesu yabivuze arababwira ngo bamwe bazaza bavuga ngo nakoraga ibitangaza mu izina ryawe nigishije mu izina ryawe ariko ngo basubize ngo mugende sirigeze mbamenye uramenye wirinde nyuma yo gukora ibi byose utazasanga udakwiriye uhora ubwira Yesu ngo Yesu saka Yesu ndebera ndacyari kuri wa murongo wifuza ko mbaho iyo umuntu ari muri uru rugendo satana ahora mu rwanda uku guhamya cyangwa se kwanga ibitari byo kwemerwa ijyahame rya mbere nababwiye niyo byagiye riranga itorero ry'ikore itorero ryo muri Efeso marayika arabandikira mu byahishu wabashimira ukuntu batihangana inyigisho zitarizo banze ibitari byo kwemerwa ariko nyuma y'igihe itorero ryarakorapusinze rigaruka hasi uyu munsi ahantu ryari hari mwibuke ko muri Efeso harimo ikigirwamana cyitwaga Aruteme Pawulo hakora umurimo udasanzwe ingoro y'ikigirwamana abantu batangira kuvaho Aruteme yabaherezaga uburyo ubukungu bwarinjiraga muri Efeso abantu bari uburyo bwa banking system bwabo bwari buteye imbere uburyo bwabikaga ibyo bakoreshaga icyo gihe bwari buteye imbere ariko nyuma yo gukora ibi byose banga ibitari byo kwemerwa barahamye Pawulo arabigisha ababwira iby'ubugingo buhoraho ariko nyuma bararangara bava mu byizero nubwo bangaga abo bantu bazanaga izo nyigisho ntibyatinze uyu munsi aho Efeso yari iri 99% by'abantu bahatuye ntibemera Kristo uyu munsi bahashyize urwo rusengero ruriho ni igikuta bamukerarugendo bajya gusura uramenye wirinde ibyo wakoze cyangwa se ibyo uri mukora ubu ngubu mu bwami bw'Imana bishobora kuzasigara ari ikintu abantu baza gusura ariko bavanga uyu muntu nk'uko baramubyamugendekeye ushize twarabiganiye baramu yari umuntu w'Imana ariko asoza nabi rero urugendo twatangiye ntabwo rutubwira ngo turye tudamarare dutuze dufite ibyo tugomba gukora muri uru rugendo dufite ibyo tugomba kwirinda cyane cyane umwuka wa Satani Satani arabizi neza yuko atazagutera ngo aze ngo akubwire ngo iba oya azabanza kuresha mayeri yose agutere kwibagirwa aho wavuye agutere kwimenyereza ibintu agutere kumva ko akuzanira ibi byanditswe ahora abwira abantu ibyo yasezeranye niyo kwizerwa izasohora ikorera ibyo ushaka baho ubuzima ushaka isezeranye niyo kwizerwa izasohora igihe kirageze kugira ngo usubire ku rufatiro wibuka aho Imana yagukuye hanyuma utumbire kuzasingira icyo Kristo yagufatiye winyurwa n'amashimwe y'abantu winyurwa izi temporary crowns zose zo mu isi ziriho kumenyekana amatitre iby'abantu bakwita byose buriya bifite igihe gitoya ni ibintu bitarama ni ibintu bizabora bigashira ariko nuramo kukurikira icyo Kristo yagufatiye hari ikamba ritangirika ikamba ritagajuka ikamba ritagira undi muntu rihabwa iyo myanya cyangwa se ayo matitre burya turahava gahabwa abandi ayo mazina niyo mirimo ikurangaje kubuza ubusabane n'Imana burya isaha n'isaha wabivaho bigahabwa abandi cyangwa se wazamuka cyangwa se ugasubira inyuma ariko bishobora guhabwa abandi ariko ari cyo Kristo yagufatiye yiteguye kuzaguha cyawe cy'ubugingo buhoraho mwakoze kuntega amatwi Imana ibahereza umugisha ndabifuriza kugira ngo tuzabe mu ntwari zo kwizera muri iki gihe ndabifuriza kugira ngo mube Imana izirata nk'uko yirataga ba Yobu nk'uko yirataga ba Dawidi mu gihe cyabo nk'uko yirataga ba Samweli na ba Danyeli mu gihe cyabo igihe kirageze kugira ngo natwe duhagarare twange ibitari byo kwemerwa cyane cyane ndabibwira urubyiruko twange ibitari byo kwemerwa Shadraka Meshaki na Abednego banze ibitari byo kwemerwa mu gihe cyabo babwira umwami ngo uko byagenda kose turi bugupfukamire kandi Imana yarabatabaye ariko niyo itadutabara tugomba kwanga ibitari byo kwemerwa twe kwemera imyambarire iriho iza twe kwemera izi ndirimbo zirimo ziza zuzuyemo ibintu bibi byinshi byatuma bigukura kuri icyo kintu kucyo uhagurukiye gukora bigenda bikumunga mu buryo utazi ariko iyo wemeye ibitari byo kwemerwa ugenda umungwa gahoro gahoro ndabinginga kugira ngo duhaguruke twongere turwanye intambara nziza dufite ibikamba hari imbere reka dusenge Uwiteka Imana igira neza turagushimiye Abisirayeli batubereye akabarore
itorero ry'i Korinto ryari ryuzuye abanyempano benshi byatubereye akabarore yuko kukwakira kuzuriza impano bidahagije kuko binjiyemo n'ubusambanyi binjiramo mwami imana gukora nibyo Pawulo atubwira ngo bakoze nibyo atigeze yumva mu bapagani turakwinyize kugira ngo natwe dusake hari ibyo hari dukora bimeze gutyo twamaze bamwe kwibagirwa abandi batangiye kwifatanya n'isi abandi mwami imana babuze umwanya wo gusabana nawe kandi abo niho dukura imbaraga turakwinyize ngo tubabarire utwuzuza imbaraga zawe mwami imana uduhereze iri shyaka aba bene data bari bafite banziye mu gihe cyabo bitari byo kwemerwa turi mu isi ihindagurika turi mu isi izana ibintu uko bwije n'uko bukeye bishaka ko tubyakira uduhereze uyu mutima wabo twanga ibitari byo kwemerwa kandi ndasabira buri muntu wese mwami utarakira Yesu Kristo mwami n'umukiza w'ubugingo bwe kuko uru rugendo ntiyarwinjiramo atarakwakira kuko Yesu ni wowe nzira n'ukuri n'ubugingo ndamwingingira kugira ngo umuhereze imbaraga abashe kukwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe hanyuma umuhindure tuzabane nawe mu bwami bw'Imana urakoze ukumvise gusenga kwacu urakoze kugiye gukora ibyo byose dusabye mu izina rya Yesu Kristo nsenga nshima amen Imana iguhe umugisha